الحمد لله رب العالمين ركاشي ما تنجز أويتك الله سبحانه وتعالى سبيل ميمان محمد صلوات الله والسلام عليه تركم جميع تبكاتشو الداء والدواء يا ابن قيم رحمة الله عليه أهو تكري برحمه أبقوبا كبا الصحابة قو ابن عفان عثمان بن عفان رضي الله عنه ذو النورين ورونغوي ابا كوبغاوي نيمان محمد صلوات الله والسلام عليه وي وفوي اريمو اسما ايجتو تشا قراني اسما غامبي ويتيكا الله سبحانه وتعالى و عثمان رضي الله عنه كان اذا وقف على القبر ايها غرغا كي قبري يمونو ايها غرغا kumva yagiye gusura marimbi cyane ko ari sunna nziza sunna itwibutsa imperuka sunna itwibutsa icyo tuzaba turi cyo ejo hazaza ko tuzaba turi igitaka yabuki yarariraga kugeza ubwo ubwanwa bwe bwuzuraga amazi bwuzuraga marira uyu Uthman radiyallahu anhu arayizwa n'iki arireba yatekereza umunsi ikaburi izamukanda kugeza ubwo amashireka yonse mama we agasohoka ibyo byamutinya byamuteraga ubwoba Uthman agomba kurira kubera ko yabonye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam itabaruka ibwira abantu babwira iti innal maut lasakarat mukuri urupfu ruraryana ruraryana rukarya intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam nk'intumwa wowe bite noneho wowe bite n'ibyaha byawe uru rupfu أينما تكون يدرككم الموت أهو تسابة تري هوسي روزاها دوسانغا كابنينو يتوزابة تري مميتا منوا دفتين جيرو أليه مكرو واوي مرومنا واوي أليه بابا واوي أليه مطوراني أليه جوتي ياوي الآن كانو كانيا ألي مرابازكوا murebe imitima yacu uri yamaze kugumugese urapfica ugafisha inshuti yawe magara mwafatanyaga ibyaha nibikubera isomo Rasul sallallahu alaihi wasallam amaze guhamba arangije abwiye abasahaba agira ati nimusabire mugenzi wanyu kano kanya arimo arabazwa الله بإسلام نيكي تدو تيرا كيبا جيرو الله سبحانه وتعالى نيكي تاتو ما زبغوا كجي زبغوا دو همبا ومغيتو غهمبا وحبيرتو غهمبا وطاتو دو غساري ومغيتو غساري وحبيرتو غساري وطاتو نمي دو تيري جيشي كم متي ما ياشو إناما نابا جيرا فاتو مرجانغو هاوي مجي كي قابلي mujye mwumva z'abayisilamu murebe uhindukire ubaze mu muryango wawe ugira uti ninde muri twe waba ufite icyizere ko atazaza ahangaha ese ninde uzaza mbere yacu ibikorwa nk'ibi ngibi birakeneye mu miryango yacu abayisilamu kugira ngo abantu barusheho gutinya Allah subhanahu wa ta'ala ntacyo uzaraga umuryango wawe ntacyo uzaraga umwana wawe nko kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala birambabaza iyo turaga abana bacu imitungo tubaraga amashuri akomeye nta n'umwe ubaraga gutinya no kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala
عمر بن عبد العزيز رحمة الله عليه niwe wasetse mugenzi we igihe amubazaga bamubazaga bati abana babo basigiye iki nk'umuyobozi w'abayisilamu ko tubona imitungo yose yatanze mu nzira y'imana ibintu byose bitanze abana ntacyo basigiye arababwira ati birahagije abana ko mbasigiye idini Omar afite urugero Omar bin Abdulaziz afite urugero rukomeye cyane muri iki gikorwa no ku rugero rw'undi mu bayobozi ba kisilamu wasigiye abana imitungo n'imitungo ariko ntihashize igihe uretse ko abana basigiye imitungo ntihashize igihe basabaga abana ba Omar bin Abdulaziz batigeze basigirwa n'ifaranga rimwe Allah subhanahu wa ta'ala abana bayo nubaraga idini byanze bikunze bazabona idini n'isi nayo izibirukanka inyuma ariko nubaraga isi nta kintu uretse ko bazasuzugurika kandi nawe uzasuzugurika isi yonyine gusa niugiye kuraga abana bawe ngo amashuri akomeye n'ibindi bitandukanye kuba bikomerezwa utabaraga kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala no gutinya Imana ukumva ko bihagije gutyo gusa Uthman bin Affan radiyallahu anhu yakunda kuvuga ati wallahi kabone niyo nabandi hagati y'ijuru n'umuriro nta kizere shobora kugira ko nge ndumuntu wo mu ijuru ijuru ndibona imbere yanjye ntaryinjiramo nta kizere nshobora kugira ko ndumuntu wo mu ijuru aho ngaho naba nyifuza kabone naba ndi ku muryango w'ijuru ndacyifuza guhinduka ivu kubera ko nta kizere mfite cy'uko iryo jo ndivuze kuryinjiramo twafata urugero no kuri Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yakunda kugira ubwoba cyane yahorana ubwoba agira ati ibintu bibiri nibyo bintera ubwoba ibintu bibiri bintera kugira ubwoba tuli al-amal kugira icyizere kitarangira wattiba al-hawa no gukurikira irari ry'umutima wanjye ibintu bibiri bintera ubwoba fama tuli al-amal kubaho igihe kirekire no kugira icyizere kubona nta kibazo ufite nta ugutuka nta bibazo ufite ahangaha kuri isi ubayeho mu mudendezo fayunsal akhira byibagiza imperuka ariko iyo abantu bagutesa ngaho muri pirizo ngaho ngaho ibibazo ngaho ibyo ngibyo nibura bishobora kukwibutsa ko iyi si ari ubusa kavuga ati amma tiba'i al-hawa naho gukurikira irari ry'umutima wawe fayasuddu 'an al-haqq bituma utamenya ukuri abantu twirinde rero kwirara kandi twirinde gukurikira imitima yacu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu akunda kugira ati ala wa inna ad-dunya qad wallat mudbira mukuri nta kindi uretse ko iyi si irimo iriruka wal akhirati muqbila nimheruka ngiyo iri hafi yacu wa li kulli wahidin banu kandi habisi haba imperuka hari abazatwarwa nabyo hari abazatwarwa n'isi hari n'abazatwarwa n'imperuka fakunu min abna'il akhira
muharanire rero kuba mubana batwawe n'imperuka wala takunu min abna'i dunya muramenye nimuzabe mubana byisi fa innal yawma 'amalun wala hisab ubu akakanya tuvuga numwanya ubikorwa ntawe tubarurira wa gadan hisabun wala 'amal arikejo bizaba ribarura ritagira ibikorwa bizaba ribarura na mahirwe dufite yo gusubira inyuma kugira ngo twongere dukore niyo mpamvu imana itubwira iti ya ayyuhalladhina amanu yemwe bemeye imana taqullaha umutinye Allah subhanahu wa ta'ala walitanzur nafsu ma qaddamat lghad buri roho yose yitegurire ejo hazaza wattaqullaha kandi mutinye Allah subhanahu wa ta'ala اليوم عمل ولا حساب كانوا كاين تراكورا تكون يا تغاكوسوكا تغاكورا تغاكوسا تغاكوسوكا تغاكورا ناو توبارورير ناو فوغوتي ريتيراو بيوكوشيجي بيراهاجيش وغدا حساب ولا عمل اليكو تزيريكاني كو هارو مونسي تزابا نونهو ارو مونسي ويهمغا umunsi wo kugororerwa cyangwa se umunsi wo guhanwa bitewe n'ibyo twakoze nta mahirwe yo gusubira inyuma kugira ngo twongere dukore dusaba iteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yatubabarira akaduha amahirwe kuri uwo munsi tukazaba dufite ibikorwa biturengera biturenza ibihano by'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kandi dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko tuzahura nawe kuri uwo munsi atwishimiye natwe tumwishimiye.